bakaba bigira ngo bakoze n'Imana bari mu rusengero kandi kugira ngo babone uko batubona. Icyo niyo giteye agahinda kubera ko hanze barabishatse baratungura. Yego barabishatse baratungura, babishatse mu kabari baratungura, bamaze kubatungura bigiye mu murimo w'Imana, bigiye biyanditse imyenda myiza, bigiye bambaye amakaruvate meza, bigiye bambaye abadiyakoni beza, bigiye bambaye abamisi beza, bashaka ubuzima bwawe. Ariko ukuntu utegera kandi baragenda bamukaraka bagibera umwana yamara iki, ariko bajya bamubwira ngo nubwo yajugunye Imana yamufite mu kiganza cyawe. Vuga ngo amen, ongera ngo amen, haleluya. Barateguwe kugenda mu mujugunye kuba yakwereze ku itegeko n'umwami yashyizeho ikimenyetso. Baduha ibihe, badushakira uko tubaho, badushakira aho tuguhera, ariko baje kudushakira mu murimo w'Imana. Ariko nimuhumure, Imana ifite ubutabazi, Imana ifite ubutabazi, haleluya. Imana yatavuze n'amahirwe ya kane, ayo mahirwe ya kane ntabwo yaducika kubera ko Imana yatavuze ubutabazi bwacu. Kubera Imana bashimisha ntabwo bamuzi kubera rero, ahubwo basanze usanganiye imiryango imufatira hejuru. Ariko Imana niyo ifite ubutabazi, kuko Imana niyo ikiza iwacu, agaca umwanya yakize mu izina ryayo. Baragiye bamujugunya ngo ariko umwami amujugunyaho avuga ngo Imana akore. Haleluya, oya haleluya. Imana ashaka arakorera, Imana agomba akorera, Imana agomba akorera, Imana akorera. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen. Imana ukora uyu munsi niyo ibasha kubumba umunwa w'intare. Tuvuge ngo amen. Niyo ibasha kubumba igiti utabubatse kugira ngo utabaze ku munota wawe. Tugasha ngo amen. Kandi dukoze henshi, dukorera henshi, ariko Imana niyo ifite igisubizo cya byose mu buzima bwacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uriya munsi babasha kugujugunyaho kubera ko bakwishyuye amafaranga yabo, ariko nagira ngo mubwire nubwo bakwishyura bazagenda babihekeye, nibadatujugunya badusange ngo Yesu yagezemo. Haleluya. Danieli ngo bamujugunyaho bagira gute? Bamujugunyaho ngo yagaruka no mu nda, aho ngo zasame, ahubwo ziranambara, yigira muri Kenya, yambuka Zambia, uyu munsi ahageze n'Imana hasi. Haleluya, oya haleluya, oya haleluya. Ndagira ngo mubwire Imana dukore izaducisha mu minwa y'intare, kandi ntabwo intare zizahekeye, ahubwo zizabumba iminwa. Tera haleluya niba wabyumvise. Ikintu cyatumye munsi mubona nafashwe cyane ngo nanjye nibwire n'abandi. Nari nabwiye Imana atuma oya uza kujya ubikora uko utabara, abona igisubizo ku munota wawe. N'ukuntu Imana yanditse inyereka ngo pastor we ntabwo gafite ntabwo twagiye Imana yakugozore Satani yari yagusabirije, kandi Imana ihagaritse ntabwo ntabwo ntakucyubahira. Ngiye kubaho nagamba ati nyamara yagiye, ariko Imana ikurikiranira ikaduha amakuru y'uko baramenye ntacyo bizagutwara. Batujugunya baba Imana ibahaye ibihe byiza muri runaka, dusuhuzanye n'izina rya Yesu. Imana yarabikoze kandi natwe turabizi.
kuruhuza umutima yahagurukiye biriya izakurwanira kandi uzabica mu gitwaro kuko Imana ni nyinshi. Ndagira ngo nkubwire amabara mutane bavuga ati yaratugana ingoma akani wa mbere none ajya ku mugore we ajya kujya wa kabiri turacyamuhiga ntabwo uzabona n'umugore wawe baramujyana barajya n'umugabo bacukuye habo mu kurabo intare zajya ibihumbi bibaha hari ibyasabwe Imana imubyinirwa hari ibyabasabiraga Imana imubyinirwa uko bacuruzaga barabimenye uko bahaga barabimenye igihe byasabwe ibimubyinirwa komera Imana bashyushye bakoze Imana ikurinze kanseri ububabare wari ufite mu mugongo Imana ikurinzemo kanseri ntacyo uzaba Imana iragutabaye ntabishime zamura ibiganza byose Imana icyubahiro zamura ibiganza